Your love vibers. This is Vibin Africa, Vibin Show, and I'm your host, Albina Sini, Queen of the Mic, the good girl in the city, Queen Muri Business. And let me tell you that this is a show all about taking you from better to best. Today, I'm introducing to you Elite One. It's not easy now, going to be easy. That's Chris Easy right about now. I'll be chatting with him, knowing more about him. And of course, this is Vibin Africa happening in Kigali, Rwanda. Hashtag Check Vibe Episode 2. Stay tuned. Hey. A or B, let this beat. A1, Chris Easy. A or B, Elite One. Bang, bang. Bang boy, I'm run on my side. I got dreams, cause I'm one of a kind. Bang boy, I'm run on my side. I got dreams, cause I'm one of a kind. Any pro na AOP, Spanish on Modish, I'm gonna forget way. Yeah, go, yeah, running and hyping, we go burn. 1 month, me, please, another month, poison. Your passion, see, you're my passion. Go study your option, yo, you go for the introduction. With all the God in your dreams. I don't need a good in bed, I'm moving bed, and who's it? You're chicken, and Jay. Funika Chanuku, so come, and say, we're in bed, and I'm a new Jugunye bikugomesha bikubuze gukomeza inzira yo kunesha kandi bikugutesha bituma dateka abandi barimo guhisha kandi kandi niyo mari mari niyo tagira ubukorikori bikore kare kare biza kugeza kure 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 Ajay umutima wanjye utera vuba kubera rapiza mura muri DNA ntugibazeho niba ushaka kumenya ngwino dupimishe DNA tazana byinshi muzanyumva kenshi nzatungura bench everyday niba wiyumva mu hip hop njyewe nawe duhuje DNA umutima wanjye utera vuba kubera rapiza mura muri DNA ntugibazeho niba ushaka kumenya ngwino dupimishe DNA tazana byinshi muzanyumva kenshi nzatungura bench everyday niba wiyumva mu hip hop njyewe nawe duhuje DNA Karibu na none mwese mukurikiye Vibin Africa Vibin Show. Uyu ni mwanya wa hashtag the chat. Turi kumwe na wa undi utazi ugiye kumumenya aka kanya. Karibu cyane brother. Asante sana. Bonga corona makuru se. A1 first son. Ewa? A1. A1. Let's go. Tanjawi gira bakurikiye kamera za Vibin Africa. Wese urabizi ko kwamamara bidasaba ko gukiri young. Sinari mbizi nabimenya ruko mbonye umusaza bafasha amashingo ngiye hip hop driving giri hardly left brain yacu nayo iri deeply quickly going from driving. Nahise mod rap yo. Anyuma benshi barakuzi cyane ko ari Chris Easy hano muri studio za Vibin Africa. Akabazo kamatsiko mpitambaza abantu bose bageze muri studio. Ni gute wamenye Vibin Africa? Vibin Africa nayimenye ko ibikorwa byizikora niko nabo nicyo cyambye navuga mbere yuko menya nabantu bayikoramo cyase bayirimo nuko first nabonye ibikorwa nyine bingeraho kuko hari nyine urabona abanyarwanda bakunda kuvuga ngo akeza karigura so ikintu kiza mostly you nabikurikirana ibyo bintu kikugeraho so navuga ko nabonye show zabo z'abanzi batandukanye ba Isnova ba Kevin Kadenda twagiye tunja mu maso numva ni ikintu nkunze bya danje ndavuga ni I have to be here Karibu cyane muri studio. Asante. Hanyuma abantu benshi cyane bakunda kuvuga ngo Vibin Africa, ngo Vibin Show, ngo ndayikunda, ngo nabonye uko vibe imeze. Wowe kuri wowe vibe ni iki Chris Easy? Vibe kina navuga muri makeya. Wendi vibe kuri njye mbifata nk'ari ibyishimo. Njye on my side. Vibe ari ibyishimo kuko nyereka yuko utagira any kind of a vibe udafite ibyishimo. So at that moment yo ufashe ibyishimo ukabivanga na talent. Kuri njye bimbyarira what I call vibe. Abantu benshi cyane b'abasore bahimba banakora indirimbo banageze ku bihangano bikomeye cyane. Wowe ni irihe tandukano wabonye mu guhimbira hano muri studio? Ko biri kose ni indirimbo wari wanditse cyangwa ni indirimbo wandikiye hano? Ikintu gihari ni uko indirimbo twakoze nayikoranye na Ken Pro Beats ndetse na producer wanjye twa AO Beats kandi dukorana. So navuga cyane cyane kandi bikanadufasha uburyo uri kumwe n'abantu wiyumvamo cyangwa se uha that respect bazi ibyo bari gukora making a something good. So kuza having that vibe nyine ibyishimo bivanze na talent muga producing ikintu muri studio at the same time mukakiri coding abari navuga ko ari ikintu nyine ni imboneka rimwe niko nabivuga tu ari indi lebo usanzwe ukorera ariko busanzwe lebo ubundi lebo mfite yangi yitwa Giti Music Group niyo lebo giti bijyanye Giti it's called Giti Business Giti, Group kuri junior Giti A1 Elite One Hanyuma hari abantu benshi cyane bafite imyaka yawe uko biri kose uracyari umusore muto uri kuzamuka muziki benshi baradukurikiye ariko baribaza bati ese ni iki ubona bigiye kukungura kuba wakoze indirimbo hano ukuyeho kuba wahuye na producer Kenny cyangwa se wanabashije no kuba wageze muri Rwanda rw'iyi studio ese ni iki kindi ubona bigiye guhindura muziki wawe uvuga uti nibura hari itafari nshyizeho ikintu nabikombinanye na mu kintu kimwe
nuko kuba ndi muri vibe in show muri vibe navuga yuko nuko agura imipaka nuko agura imipaka nk'umuhanzi cyanse nk'umuntu ubufite ibyo ari gukora kandi yifuza gukora ibirushijeho ndetse no kugera handi kure kurushijeho ahabarwa nguko navuga ko kuba nabaye ndi hano no munsi kumwe namwe nuko agura imipaka y'umuziki wanje ndetse no kungura kongera kubumenya mfite ngongera ubundi kuko it's much experience munakura hano kwese. Hanyuma hari abantu benshi cyane bagira amatsiko bakavuga bati wagize muri Vibe in Africa ukuzi iyo ndirimbo. Iyi ndirimbo ni izina wari waratekereje kuyita runaka cyangwa ni izina utanafite uvuga uti njye si nta n'izina ndi buyite. Iyi ndirimbo yawe ishite kuko irimo sides ebyiri numvisha n'ahantu bigera ukajyana ni nka reggae. Biteye amatsiko rero ndi kwibaza iyi ndirimbo wayise gute? Ibyo bintu biva muri cya kindi nyine cyitwa Vibe ni ya Vibe n'ubundi. Wayise gute? Niryo zina nyine navuga ngo twarihimbye turi hano twayise DNA. DNA ushatse kuvuga kuki? Like DNA bundi like meaning yanjye nitaye kucyo bivuze DNA mashaka kuvuga ibintu bindi mu mwenge bitu DNA zikwa di single cells zigize umubiri w'umuntu nyine bafite DNA ze buri muntu agomba kuzigira. So music is one of our DNAs definitely. Tukanda kugana ku musozo hari benshi bagukurikiye banashaka no kuba bagera hano wowe wahageze wabagiriye na nka easy cyangwa se wowe nk'umuhanzi ikintu navuga cyo kuba ndi hano ntabwo ari ibintu byikoze kuvuga ngo nabyutse nisanga ndi hano. Ikintu cya mbere nabwira n'umuhanzi cyangwa se umuntu wese ufite ibyo akora ashaka kugera ku bindi ni ugukora cyane ndetse no kugira discipline kuko discipline burya ivanze na hard work produce ikintu cyiza. Ni hande uzakora ikintu kandi akaba yakubona akakubwira ati ndifuza yuko you have to attend muri vibing. So navuga ko gukora cyane discipline ni ikintu gituma umuntu agera kure cyane. Definitely. Hanyuma tugana ku musozo hari ukuvuga ngo abantu babwiye uti discipline ubwawe ubona ko ari kugejeje angaha nka izi cyangwa ni ibintu utangiye kwiga vuba. Icyo navuga ni uko nagize n'amahirwe kwa my mom niwe watangiye mfasha mu muziki. So ni ikintu yantuzaga cyane akambwira ati ujye ugira discipline atazi ko wenda ari n'ahantu bizangeza ariko ni at the same time nabashije kubona yuko iyo discipline hari abantu yagiye imvana ikangiza ku yindi stage numvaga yuko nagerayo. Discipline ni ikintu gikomeye cyane avuga cyamfashije muri career yanjye n'ubu kimfasha cyane. Definitely. Hanyuma akabazo ka nyuma tuhita tunasoza gahunda ushobora kudukoreramo wenda akapela kuri iyi ndirimbo kubazamo umurongo umwe gusa tuhita dusoza iyi ndirimbo yingiye DNA. Ngo umutima wanjye utera vuba kubera rap z'amora muri DNA. Ntunyibazeho niba ushaka kumenya ngo ino dupimishe DNA. Nzazana byinshi muzanyumva kenshi nzatungura benshi everyday. Niba wiyumvamo hip hop njyewe nawe duhuje DNA. Definitely. Twita dusoza iyi gahunda ya hashtag the chat. Ndashaka kumenya ahantu uvuze ngo umutima wawe ngo ugomba guhuza n'ibijyanye na rap na hip hop. Ubona rap na hip hop ari bimwe? Ikintu gihari ubundi what we call hip hop. Ni nk'uko hari umunyeze kwisobanura neza nk'uko niba ari yavuze mazutu byose kwa bimwe essence ariko what I mean nuko hip hop if they combine iri combined nama sub folders menshi harimo what we call trap harimo what we call drill. So hip hop is one or is like a combination of that trap like rap n'ibindi. Definitely. Yes. Thank you so much. Anyuma platforms bagusangaho izi so platforms bansangaho kuri Instagram nitwa Chris Easy Official, Facebook ni Chris Easy, YouTube ni Chris Easy, Twitter, Snapchat ni Chris Easy, TikTok ni Chris Easy. Thank you so much Chris Easy. Mbibu takeri hashtag the chat ini episode 2 hashtag check vibe Vibe in Africa Vibe and Show mwari muri kumwe na Chris Easy uwo muzingo elite one amwe nanje Albina Sydney queen of the mic queen muri business unyitu kushaka one more time. Thank you guys for watching Vibe in Africa. Mwah! Komeze ukimbere na wamenye izagira jugunye bikugomesha bikubuze gukomeza inzira yo kunesha kanira ibikugutesha bituma dateka abandi barimo guhisha kandi kanini yo mari mari niyo utagira ubukorikori bikore kare kare biza kugeza kure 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 aje umutima wanjye utera vuba kubera rapiza mura muri DNA. Ntunyibazeho niba ushaka kumenya ngo ino dupimishe DNA. Tazana byinshi muzanyumva kenshi nzatungura benshi everyday. Niba wiyumvamo hip hop njyewe nawe duhuje DNA. Umutima wanjye utera vuba kubera rapiza mura muri DNA. Ntunyibazeho niba ushaka kumenya ngo ino dupimishe DNA. Tazana byinshi muzanyumva kenshi nzatungura benshi everyday.
every day. Niba wiyumvamo hip hop, njyewe nabo duhuje DNA.